Ndizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV by'umwihariko abakunzi ba Amamara Showtime. Murabizi ni buri wa gatandatu guhera ku isaha ya saa 12 kugera ku isaha ya saa moya tuba turi hano turi kwamamara. Tugenda tureba ama updates n'ibintu bigiye bitandukanye biba bigezweho cyangwa biba biri kugenda bigarukwaho cyane mu myidagaduro. Nyine nk'uko mumenyereye ninjye Ivaritse tubana muri Amamara Showtime. Mwatubonye indirimbo zitandukanye zigiye zitandukanye z'abahanzi bari kugenda babikora neza nizo twatangiriyeho. Mwamonyera Sine umwe mu baraperi rwose bahagaze neza cyane, hagakurikiraho n'undi witwa Injini ya Kibuza, hakaza n'uwo mwari mwiza ariwe witwa Wani akubwira ati umwiza. Ndizera ko mumeze neza cyane aho muherereye hirya no hino hose, abadukurikiye muri mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengera bwaryo, mwese no mu mujyi wa Kigali. Reka tubashimire cyane, avuga ati ewan salute, muri abantu b'abagabo cyane. Nukureho rero reka nsuze n'abantu bose badukurikiye bari hanze y'igihugu, bari muri diaspora, yaba muri Afrika, i Burayi, muri Amerika n'ahandi hose, cyane ko ubu byaroroshye ni ukujya gusa kuri canal ubundi ugakanda chaine ya 388 ugahita wirebera BTN TV aho waba uherereye hose ku isi. Nongera agarutse, urabibona ni wa muterankunga wacu, ni Vodi Codis Vodi. Ni ikinyobwa rero kimeze neza cyane, kigufasha kuruhuka kikakumara amavunane, ugakomeza kuryoha weekend ikamera neza, ukamamara abantu umeze fresh cyane. Ni ukunyarukira rero muri alimentation iri aho hafi, ukababwira ati ndashaka Codi cyangwa Vodi, ubundi ukimerera neza ukumva uburyohe bw'ikinyobwa kigusubizamo imbaraga. Harimo n'akantu kagasembuye gakeya tu karinganiye katafite icyo kagutwara. Nk'uko bimenyereye duhera kuri showbiz updates. Showbiz updates, ngenda nkubwira ama updates cyangwa ibintu biba bigezweho kuba stari ba hano iwacu ndetse no hanze yaho. Ubundi nkahita nkumanukira nkuzanira n'umutumirwa. Umutumirwa w'uyu munsi ewana na agaseke gapfundikiye, gusa ntuge kure, ntuhindure channel, ni BTN ubundi mu kanya gatoya. Reka duhera kuri showbiz updates, abarizo duheraho amakuru aba yagiye agarukwaho cyane mu cyumweru y'imyidagaduro. Reka duhere ku mugabo witwa Aimable Twahirwa, muri kumubona aho ngaho ku ifoto inyuma yanjye. Uyu mugabo abenshi muramuzi cyane, abantu bakurikira imyidagaduro, abantu bakunda umuziki muramuzi cyane uyu mugabo. Yagiye agira uruhare mu bitaramo bigiye bitandukanye ndetse no mu marushanwa ya Guma Guma, Primus Guma Guma. Uyu mugabo yarimo nk'umujaji, yigeze kuba mu mujaji n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni umwe mu bagabo bakunda ibintu by'imyidagaduro cyane, dore ko babikora neza kandi banabishoboye. Kuri ubu rero yaje kugirwa umuyobozi muri ministeri. Kuri ubu ngubu yagiwe icyizere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, bamuha umwanya wo kuyobora umuco. Ubu ni ushinzwe iterambere ry'umuco muri ministeri. Reka twizere ko kuko ari umuntu ubifitemo uburambe, umbimazemo igihe, ibintu bigiye kugenda neza. Babandi baririmba ibintu by'ibishegu, bya bindi bavuga ngo ni ibishegu, ngo sinzi, ngo iki na ngo iki. Ubu uyu nguyu niho ugiye kujya bakasa, niho ugiye kujya abireba byose anabyitaho. Reka twizere ko azadufasha mu kuzamura cyangwa no gukundisha abanyarwanda n'urubyiruko by'umwihariko umuco wacu. Dore ko ari n'umuco mwiza, tugira umuco buriya utandukanye n'abandi bantu bose. So katumubwire ngo congratulations Aimable, kandi twizere ko imirimo mishya bagushinze izagenda neza, kandi tugakomeza kukubona no mu myidagaduro. Reka duhite twikomereza mu ntangiriro z'iki cyumweru, ku munsi wo kuwa mbere ahagana saa 5 n'igice, nibwo uwo mukobwa muri kubona inyuma yanjye, se mwita umukobwa ya ni umugore, uwo mugore muri kureba inyuma yanjye ariwe niyo Nizera Judith, afatanyije na Muyoboke Alexis ndetse n'itsinda ry'abantu bose bakoranye bamuritse filime yabo yiswe Zanduru. Muri kubibona kuri screen inyuma yanjye, aho ni mu kiganiro n'abanyamakuru aho bamurikiye iyi filime yabo yitwa Zanduru. Iyi filime
yari maze igihe itegerejwe n'abantu benshi abantu bibaza hari igihe twajyaga tubivuga ukavuga ati Judith ari mu Rwanda arimo gukina filime abantu bati ah ni bya bindi byanyu mwamuretse ko nubundi mumushaka hiki na Safi we ni biki ibintu byinshi cyane ariko buriya nta ntanduri ivugira ubusa ku musozi reka mbivuge gutyo rero mu minsi mikeya iyi filime iratangira kugaragara ku mbuga za YouTube zigiye zitandukanye ndetse ngo n'amateleviziyo agiye atandukanye azayicishaho dore ko bakiri mu biganiro n'amateleviziyo ashobora kuzagura iyi filime ikagicaho ni filime igaruka ku buzima bw'abastar ku buzima bw'ibyamamare bya bindi biri inyuma ya kamera bya bindi bibi inyuma ya kamera byose mutajya mubona byose biri muri iyi filime hari ukuntu buriya abahanzi ujya kumva yasohoye nk'indirimbo wamaze uti indirimbo yaguhagaza ngahe kana agahita kubwira miliyoni 10 miliyoni 10 ku ndirimbo imwe kandi aho ngaho mukanya gahita yakira nk'aka message ka nyiri byondo ni filime ndi kubabwira mutagira ngo ni murabwira ngo yasohoye indirimbo yamutwaye miliyoni 10 nyiri byondo ari kumwohereza aka message amubwira atari ku bundi VIP zawe we kutari kumpa amafaranga yanjye ibyo rero nibyo biri muri iyi filime ya Judith filime ya Judith na Muyoboke reka tukiri kuri Judith murabizi ko muri iki kiganiro murabizi ko mu minsi ishize byavuzwe ko yatandukanye na Safi umugabo we muri iki kiganiro n'abanyamakuru nabyo barabimubajije baramubajije ati se umugabo wawe Safi umenyera mumeranye gute ubundi mwaratandukanye we aravuga ati ngewe dore ndacyambaye impeta avuga ati ndacyambaye impeta ibyo bintu si byo ntabwo turatandukana ariko mu by'ukuri izi inkuru yo gutandukana kwa bigitangira kuvugwa ni Safi wari wabyemeje avuga ko yatandukanye n'uyu mugore we ariko umugore we yaraje arabinyomoza aravuga ati barabeshyaga dore ndacyambaye n'impeta ariko se nanone twibaze nimba koko ataratujijishije nyine nk'abanyamakuru kugira ngo akwepe twere kumubaza ibintu byinshi akatubeshya ngo aracyari kumwe na Safi nimba ari kumwe na Safi kuki batabana muri Canada kuko kugira ngo Safi ajye muri Canada ni ukubera ko Judith yabigizemo uruhare 99% ni Judith wabigizemo uruhare reka mvuge gutyo agezeyo ntago bigeze babanye igihe gito yabahita batandukana buri wese acukwe Safi anavuga ko buri wese ari mu buzima bwe ariko we yaraje aratubwira ati dore ndacyambaye impeta ntago turatandukana ubwo nyine wasanga ni bya bindi byo kubeshya abanyamakuru cyangwa kugira ngo bikize ko sometimes ari giye nyine natwe yariya umunwa uba ubumeze nabi n'uvuga ngo ari ukumubaza ibintu byinshi ku buryo abona atari buze kubisubiza ahubwo ati abantu genda cyambaye impeta bita birangiriraho tukiri kuri Judith n'umugabo we Safi ubwo Judith yalonchingaga filimi Kigali Safi we muri Amerika yari arimo murabizi ko amaze iminsi arwaye corona yanduye corona yes ariko ku mbuga nkoranyambaga yari arimo kwifuriza usembyite umukunzi we wa kera Parfine yari arimo kumwifuriza isabukuru ariko amagambo yakoresheje yifuriza Parfine isabukuru nziza byahise bizamura inkuru ivuga ko aba bombi baba bongeye gusubirana mu rukundo nicyo kintu kiriho cyo kintu kiri kuvuga ko baba bongeye gusubirana mu rukundo yakoresha amagambo aravuga ati isabukuru nziza umwamikazi wa zahabu urumva rero umuntu uzko ufite umugabo ufite umugore kujya kubwira undi mugore ngo ni umwamikazi wa zahabu ibyo bintu itishyiraho akabazo nyine so byatumye rero abantu benshi batangira kuvuga ko aba bombi baba barasubiye mu rukundo dore ko bari baratandukanye rwose banatandukana abana bakatirana nabi ngira ngo mwagiye mwumva ama voice note yabo bari kugenda basebanya bavugana ibintu bitari byiza cyane ngayo nguko reka tuve kuri Safi na Judith ahubwo reka tutwikomereza Muyoboke Alex na Oda Paccy ishyamba siryeru ubu ngubu rwose aba bantu babiri ntago bacana uwaka birakomeye ku buryo ibibazo bafitanye biri mu nkiko byaturutse kuri Ladies Empire
murabizi Oda Paccy mu minsi ishize yashinze studio yitwa Ladies Empire. Iyo studio rero yaje kubona umuterankunga, umufatanyabikorwa ari umuzungu wemeye kumuha amafaranga, amushyiramo amafaranga bagura ibindi bikoresho kugira bazamure studio. Mu by'ukuri iyi studio ya Paccy urwego yarigezeho nuko yari ibaye studio ya mbere mu Rwanda iri kuri standard, yujuje ibikoresho bishobora gukora indirimbo bagakora n'amashusho audio video, niyo yari imaze kuba ya mbere bitewe n'ibikoresho bari bamaze kugira. Ariko muri uko gukorana n'uwo mufatanyabikorwa Oda Paccy yahise yisunga Muyoboke, aravuga ati uyu mugabo amaze igihe muri showbiz, ibintu bya showbiz arabizi, reka tumufate tumushyire hano abari ushingwa ibintu byo gushaka amasoko, gushakira studio amasoko. Muyoboke baba muhaya akazi gutyo muri Ladies Empire, yangira mwarabimenye, mwagiye mubona inkuru zivuga ko Muyoboke ari uri ku managing ya studio, ndetse hanakozwe n'indirimbo indirimbo yitwa Ndaryohewe y'aba All Star New Generation, yanakunzwe mu by'ukuri. Nyuma yaho rero Oda Paccy yaje kugirana ikibazo n'uyu mufatanyabikorwa, aho uyu mufatanyabikorwa yamusabaga ko we yagira 70 Paccy agasigara na 30, kandi mu by'ukuri ibintu Paccy nawe ntago yabyumva gukuntu yasigara na 30, kandi izina na studio n'ubundi nubwo umuntu yaje kongera ariko yarasanzwe akora bizamo gutyo bigeza naho bajya mu nkiko. Ibi bintu byabaye rwihishwa bucece ntago abantu babimenye, bajya mu nkiko baraburana birangira Oda Paccy atsinzwe. Ariko mu gutsindwa kwa Oda Paccy bivugwa ko Muyoboke yahise ajya ku ruhande rw'uyu mufatanyabikorwa, aragenda atanga ubuhamya bituma Paccy atsindwa mu rukiko, ndetse acibwa 32 million z'amafaranga y'u Rwanda, niyo byarangiye bamuciye. Ariko yarajuriye aravuga ati ntago nabyemera, ubu ngubu bategereje kuburana mu bujurire. Ariko urumva 32 million ntago ari amafaranga makeya, amafaranga makeya ku muhanzi nka Oda Paccy n'undi muntu ari we wese, tureke n'umuhanzi n'undi muntu ari we wese. Rero Oda Paccy waravuga ati muyoboke rwose mu minsi mike yanda gushyira hanze, ndavuga imikorere yawe yose, ibibi wakoze byose ndabishyira hanze. Muyoboke nawe aravuga ati njyewe ahubwo mugomba no kumpemba kuko amasezerano dufitanye ntabwo ararangira, kuko bari bagiranye amasezerano y'imyaka 3. Turavuga ati ahubwo ko mutari kumpemba kandi nitwa ko ndi umukozi wanyu. Urumva rero ntago ibintu byoroshye. Ikibazo cya Paccy na Muyoboke ni ikibazo kirekire. Muyoboke yatubwiye ko ari gutegura press conference yo kugira ngo asobanurire byinshi mu bijyanye n'urugendo rwe rwa muzika. Reka twizere ko n'ikibazo cya Oda Paccy nacyo azagikemura. Mu gihe Paccy nawe avuga ati ebana mu minsi mike nanjye ndashyira hanze ukuri kose, ubwo reka dutegereze tuzaba twumva, gusa ibintu nk'ibi ntabwo byari bikwiye nyabuna ku bantu nk'aba ngaba baba bafite uruhare runini cyane muri uyu muziki wacu. Reka dukomereze ku nkuru y'irushanwa ryitwa Star for Jesus Talent Detection. Ni irushanwa rigiye kuba ry'abana, rigomba kwitabirwa n'abana bakiri batoya batarengeje imyaka 16. Uri hejuru ya 16 ntabwo yemerewe kwitabira, guhera kuri 16 kumanuka. Aba bana rero bakazaba bahatana mu kuririmba, gucuranga ndetse no kubwiriza. Of course birumvikana ko ari irushanwa rya Gikristo kuko ni Star for Jesus. Rero ni ugushaka abana batoya bafite impano bagafashwa uburyo bwo guteza imbere iyo mpano yabo bigendeye ku gukorera Imana. Reka dusoreze kuri iyi ndirimbo, ku ndirimbo eshatu zasohotse muri mpera z'icyumweru. Ni indirimbo nziza nazo mukwiye gushaka, harimo iyitwa Johnny ya Aline Sano, hakazamo n'iyitwa Kaka Geste ya Sila, wahoze yitwa Priscilla ngo asigaye yitwa Sila. Nawe yongeye gushyira hanze indirimbo nyuma y'iminsi myinshi araciyemo igihe kinini nta ndirimbo ashyira hanze, yashyize hanze indirimbo yitwa Kaka Geste. Murabona hari n'indi ndirimbo ya All Star, ni ukuvuga ngo aba All Star bo muri Catholic, yitwa Catholic All Stars, bishyize hamwe basubiramo indirimbo yo mu gitabo
abo muri kubabona aho ku ifoto ko ari benshi baturuka mu makorali agiye atandukanye azwi cyane mu makiriziya ndetse no mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Showbiz update nari ngufitiye rero kuri uyu munsi zari izo ngizo ndetse ushobora no kudukurikira kandi kuri YouTube channel yacu ariyo BTN TV Rwanda ukagenda ureba n'izindi nkuru ziba zigiye zitandukanye tuba twagiye tubashyiraho kugira ngo mukomeze mumererwe neza cyane. Hari abantu bari kunyereka ko bakurikiye, hari abantu bari kunyereka ko turi kumwe muri Amamara Showtime. Abo bantu nago nagenda nabo ntabateye yambo. Harimo JD aho ngaho downtown buri kubacururiza inkweto bakubita ebana makeche ya danger downtown. JD nawe reka tuguhe peace, uri umuntu w'umutaramu cyane. Harimo kandi na Emmanuel nawe ebana Emmanuel nawe aherereye ya downtown nawe abari kubakubita inkweto zimeze neza cyane. Reka abataramu mwese mucuruza hariya downtown gatuba happy muri abantu bataramu cyane kandi mwakomeza kutwereka ko mwamudushyigikiye.